Ntitukajye mu bibazo ngo twibagirwe iby'Imana yadukoreye. Tujye tureba inyuma, turebe neza iby'Imana yadukoreye mu kahise. Iyo tumaze kubireba neza, dukomeza kwizera Imana, biduha imbaraga zo kwizera Imana, bikatwongerera kwizera, bikatwongerera imbaraga zo gukomeza gukomera mu bibazo byose turimo turacamo. Ariko iyo urebye inyuma, ukareba aho waguye, ukareba aho wagize intege nke, ntabwo ugira imbaraga zo gukomeza kuba umuntu ukomeye muri ibyo bibazo urimo uracamo byose. Kandi ibyo urimo uracamo uyu munsi, buri gihe ujye wibwira uti: "Bizagira iherezo," ko Imana niza kudutwara mu ijuru, ubu burwayi bwose duhura nabwo buzarangira, ubu bukene bwose turimo turacamo buzarangira. Ibintu byose turimo turacamo bifite iherezo kandi.